Hey! Hari akantu buriya kuntu mu rusengero bagenda gukubita bagakorazi agatama ukajya kuvuga ngo hey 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 nta myuka ufite gatemo neza kugira ngo satani umutitize naho ari hose ngo hey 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 haleluya mavuta ariko uyu mwaka ko ndeba tutangiye neza ra ubuntu ngaragenda nywa amayoga amaze kunywa amayoga ararangije aragenda ajya ku mugore we arangije arijijisha akajya amubwira ngo haleluya umugore akomba ati sawa mugabo we kusanzwe utajya uvuga haleluya none iyo haleluya ijite ngo haleluya sheri yisakeshwe ubuntu mumvugire ngimana imana mumvugire ngimana imana yo kabyara imana yo imana turinze uyu mwaka imana duhaye abagore imana duhaye abana imana duhaye amahiti imana duhaye ibyo byose baraturaga twese nitwapfa imana duhi ibyo byose abandi batugira mu kuzimu baduteza gutanga ibitambo ibyo byose shuti nibyaba mumvugire ngimana imana wamvugiye Imana wayivuge wakintu Imana irambwiye ngo niba utabize niba ngo nunashyushye ngo ngiye kukuruka ngo uteye isesemi. Oh my God, n'umwana muto uzi gusenga Imana ntabwo azagira ubwoba azakizwa no gusenga. Yesu ninde? Ni muntu nde? Ni muntu ki? Ninde? Kuki muvuga mu rugo bakantwika? Kuki mu rugo muvuga bakamfungirana mu cyumba? Kuki mu rugo muvuga nka muri minsi 3 najya? Kuki mu rugo muvuga bakamvomesha amajerekani 30? Kuki mu rugo muvuga nka kubura cyane? Mana we. Yes turabakiriye bakunzi ba Sam TV, ni karibu umwaka mushya muhire kuri mwese, abari mu Rwanda, abari hirya no hino hanze y'igihugu, mu bihugu byose aho muherereye turabakiriye, ikaze kuri Sam TV. Rero umwaka mushya muhire, abameze neza dukomeze dushima Imana, nawe utameze neza wabuze uko bigenza Imana ikugenderere icinzira uko umwaka urangiye ntaba ariko utangira umeze. Impinduka zizaboneka muri uyu mwaka, turabasengeye mwese kugira ngo ubwiza bw'Imana bukomeze bube hagati muri mwe. So rero dutangiye umwaka turi kumwe n'umukozi w'Imana yitwa Gitaf. Komera cyane. Mukomere cyane mwene data. Umwaka mushya. Kuri twese hamwe. Haje iyo bavuze ngo umwaka mushya, uhita usubiza ngo twese hamwe. Bosa ngo bivuga twumve. Umwaka mushya. Twese hamwe. Amen. Gri. Ubu hagiye gushya. Hagiye gututubikana. Tugiye gutangira rero Gitaf adusengera. Yego. Kugira ngo kino kiganiro kitangize isengesho, Gitaf natangire adusengera. Ni karibu n'isengesho Gitaf. Mana uri msukana manijoro, twongeye kugushima kano kanya, twongeye kuza imbere yawe. Turagushimye ko Mana waturinze uyu mwaka watambutse hose, tukaba tugize kano kanya duhumeka umuka bazima. Bamwe muri twe bararwaye, bamwe muri twe bafite ibibazo, bamwe muri twe nta kazi, bamwe muri twe batandukanye n'abagore babo, abandi Mana ntago bamize neza. Ariko Mana tuze neza ko uyu munsi iyo byanze ejo babimeze neza. Mana natwe rero ubana natwe muri byose, ubane n'imfubyi, ubane n'abapfakazi, kuko ijambo rya rirambwira ngo niwe mugabo upfakazi ukaba na se w'imfubyi. Yobora intambwe zacu, uyobora imitima yacu, uyobora amarangamutima ndetse yacu Mana. Uyu mwaka wose tugiye gutangira wa 2026 uzaba umwaka mwiza cyane, uzatubere mwiza cyane, ntihazabemo ibishego, ntihazabemo inyandagazi, ntihazabemo gutandukana kw'abagore n'abashakanye, ntihazabemo nyenze ngo kumva musenyero ngo habyacicike byatutubikanye. Mbese ibyo byose bihagarare mu izina rya Yesu. Mana we, reka tugire ikintu twongeraho. Uri Imana ishobora byose rero. Mana ndakwinjiza ngusaba kugira ngo ubane natwe, uyobora intambwe zacu kandi ukomeze kutudufasha muri byose. Amen. Yego. Turakwakiriye neza. Ako Gita. Yego. Unyikunda gusenga cyane. Ngiye nkunda gusenga koko ngiyewe nakure mu bintu bijyanye n'ibintu bijyanye n'amasengesho cyane. Nakundaga gusenga cyane kuko harakaremo kajya kuvuga ngo ndi umukristo wo mu mutima nzahora ndiwe kugeza kugupfa. Ndi umukristo wo mu mutima nzahora ndiwe kugeza ibihe byose.
nubwo satani yamfata hanze ibibazo na kibazo cyazabaho twese njye ndi umukristo wo mu mutima nzahora ndiwe kugeza ku gupfa njye ndi umukristo wo mu mutima nzahora ndiwe kugeza ku gupfa. Haleluya, haleluya. Amina. Hey! Hari akantu buriya kuntu mu rusengero bagenda gukubita bagakorazi agatamo ukajya kuvuga ngo hey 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 nta myuka ufite gatemo neza kugira ngo satani umutitize n'aho ari hose ngo hey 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 amavuta haleluya mavuta ariko uyu mwaka ko ndeba tutangiye neza ara ariko Jita yeah. muri uyu mwaka ushize ni iki uvuga ati mana we warakoze uyu mwaka nawubonyemo hit nakekaga ko nabonamo uyu mwaka nawubonyemo ibitangaza nakekaga ko nabona uyu mwaka nawubonyemo abakobwa nako nafite inshuti z'abakobwa bagera mu 100 ubu tuvugana uhaburaga amasegonda make cyane mbere yuko umwaka utangira nkaba afite abagore 120 mana yanjye yego ariko nahuye n'Imana irambwira ati muhungu wanjye please bugabanyije Imana ikugenderere ikomeze ibane nawe abo bakobwa batsinde mu izina rya Yesu uri Imana ikira nukamuri byose ku buntu ni namu tugira twikomereze Jita tugiye gutangira rero ikiganiro cyacu uduha ubuhamya yego ariko iriya gate musa nkayifungaho kugira ngo tutaza ayige ndeba amaranga nje sinkurikiye ibyo kuri kamera ukirebera byahari ugasanga koko buriya ntiba ari ikintu kibaho nabonye mu buzima pastor marabwiriza ngo Imana irambwiye ngo iguhaye umugisha iguhaye umugore ntabwo uzatandukana n'umugore wawe ntabwo uzatandukana n'umwana wawe ugiye kubona amafaranga iguhaye amazu iguhaye imodoka iguhaye perime iguhinduriye akazi irabigukoreye uburwayi wari ufite ibugukuyeho pasiteri yari marabwiriza akabona neza ku gatutu mutarimo kumureba wallahi ashobora kwita yivumbura akavuga ati ibintu akabivamo ariko yabivuze akabona mu mureba akabona mu mukurikiye aravuga ati amavuta ndasaba buri muntu wese udukurikiranye kugira ngo akore subscribe kandi ukurikirane ikiganiro cyose mpaka kirangiye kugira ntuve mu mavuta oye ntave mu mavuta akurikira ikiganiro cyose yumve ubwiza bw'Imana kuko ijambo ry'Imana navuga ngo tuva mu bwiza tujya hehe mu bundi ubwo bwiza rero turimo tugiye kujya mu bundi ariko turaza kujya mu tuntu tujye mu bindi tujye ahantu tuva ahandi tujye imihanda tuva imihanda tumanuke tuve i Kigali tujye mu cyaro ayiwe man ndimo ndatutubikana mu nsengero uri gushya umuntu umwe ngo yanyweye amayoga aranywa ariko yari umukozi w'Imana ndetse ariko yari iyo bita yari babantu ntago yari mu diakoni ariko yari yabakundi yari inshuti y'umudiyakoni please sinshaka kugira ngo nsenye umurimo w'Imana umuntu ngaragenda anywa amayoga amaze kunywa amayoga ararangije aragenda ajya ku mugore we arangije arijijisha akajya amubwira ngo haleluya umugore akamubwira ati sawa mugabo we ko usanzwe utajya uvuga haleluya none iyo haleluya ijite ngo haleluya sheri yisakeshwe ubuntu utamwa nakaceshe yicijisho burano umuntu hamwe gwicyo kwicijisho ngo bifitanye isano n'amadayimoni abadayimoni bagira gute bashye n'amasiri abadayimoni bashye mu izina rya Yesu Jita twatangiye rero turagira ngo uduhe ubuhamya bwawe niyo mpamvu twagutumiye hari abantu batugese wazabwiye Jitafu akaza akaduha ubuhamya akatubwira se Jitafu urugendo rwe rw'ubuzima bundi hari abantu benshi bifuza kumenya Jitafu ni muntu ki yakuze ate yabaye hate cyane ko twagiye tugukurikirana twumva utubwira ko wakundaga gusenga ukunda kuba mu cyumba cy'amasengesho mbese ubuzima bwawe bundi mu buzima bwa gikristo ubundi byagenze gute kugira ngo inzira yo gusenga uhise nk'uyivuyemo ubundi byagenze gute ko twumvishe tuvuga ko wari umukristo kera wakudiye mu bakristo mu barokore none ubu bimeze biti ukuntu byagenze ngewe nahera kera umwana ukuntu wakuze ukuntu nyine ibintu byagenze yego
ni ukuvuga ngo kera njyewe ndi umupeti nabikoze ngifite n'umwadurusa nyiri muri amaraso ashyushye cyane kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo mu busore bwawe ngo uzibuke gukorera Imana sibyo kandi ubundi wagaruka neza wava mu mwuka wagira ijambo ry'Imana rirambwira ngo iyo utari mu mwuka uburi hehe mu mubiri reka noneho tuve mu mwuka tujye mu mubiri umunyamubiri yaricaye aravuga ati ngo yaciye umugani ariko ndawibagiwe disi we dukikomeze ndaza kwibuka twikomereze ngaho tubwira uburyo ki wakuze uri umukristo yego nyuma ukaza byagenze gukizwa kwanjye byaturutse kuko njye nakoze nyine navutse ku madini abiri mama yari umurokore nako mama yari umusilamu papa wanjye yari umurokore hanyuma mu kuba umurokore kwa papa na mama hanyuma bakajya bashyamirana mama ashaka guhindura papa ko aba umurokore aba umusilamu via akamubwira ati ngere kare ntago ndi bubyemere ntago nabyemera papa Jitafo nawe yari nanjye kuvuga ngo umusazi nako papa wanjye w'umusazi alright ariko urumva nyine reba nawe Jitafo umuntu wabyaye Jitafo ndamubona nibisazi nimo ndamureba alright noneho Mary wanjye akajya akunda gufosinga dadi ko ngo ariko wowe ngo man urabona ko hari ibintu bikunda kubaho cyane ku basilamu ngo umusilamu niba ari umusilamu ngenda ndabivuga uko biri man twaje gutanga ubuhamya umusilamu akavuga ngo niba ari umusilamu wowe wamushaka uri umusilamu akumva ko agomba kuguhindura nyine ukaba niba ari umurokore ukaba umurokore yes icyo nicyo kintu cyaje gutuma mama Jitafo na papa Jitafo batandukanaho gatoya undi aravuga ati reka nibeteho gatoya ndebe ibirimo kubera hehe ku isi ya none ku isi ya 9 hari mu Gatenga brother niho wavukiye yes ni mu murenge mvukamo ngiye koko mvuka mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga akarere ka Kanserege nako umurenge wa Gatenga akarere wavukiye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Gatenga akagari ka Kanserege umudugudu wa Marembo mu mutwe wa Tafu habamo mudogodo mu mutwe wa Tafu habamo mudugudu mu mutwe wa Tafu habamo mudugudu mu mutwe wa Tafu habamo mudugudu mu mudugudu apaka mu buzima bwacye bwose niho dukunda gushakashaka ubuzima bwiza cyane uhagiye ibyo byose ubihera nshuti mu mudugudu wamaje kumusuzugura nshuti ubuzima bwawe bwose nshuti indangagaciro zawe zose uba wazitakakaje bitewe nuko byose mu mudugudu hose niho iyo bibera mu mutwe wa Tafu habamo mudugudu ese mu mutwe nawe habamo mu mudugudu mu mutwe wa Tafu habamo mudugudu twikomereze yego ubundi njya ngonda pasiteri ari ukuntu nyine abwiriza akabwiriza agacishamo kumva bishashamo akantu k'akarembo k'Imana mu kanya gato nyine akagushyira mu mavuta akongera akagukura mu mavuta akagushyira mbajya ngo abantu babyumve neza yego twari ku kibazo kimeze gutyaje uri kutubwira ukuntu papa wawe it's okay yego hanyuma nyine papa na mama nyine bapfuye ibyo bintu by'amadini n'iki finaloma baza gutandukana bitewe n'iki n'ibyo bintu by'amadini mu kuza gutandukana kwabo nabo nyine nge nyaje kwisanga nyine imihanda hanyuma nganye imihanda rimwe na rimwe mu buzima Icyo wari ufite imyaka nkingahe nari mfite mu madizi nari mfite imyaka nka 10 ni 3 ni 2 gutyo nari umwana muto cyane man nge natangiye kubakara mfite imyaka 7 man kuko njyewe urabizi ko mu jambo izo kuri cyegeranyo akubwira ko natangiye gukoresha kiriya kiyobyabwenge mfite imyaka 8 kubera ko nyine nakunze kuba ndi imihanda n'iki hanyuma nyine ibyo bintu biraba nyuma yaho kubera ko ukoresha ikiyobyabwenge nza gusenga Imana nyine naje gura n'umumere umwana ambwa ati Jitafo ushatse wakwegera Imana ugakora Imana koko ibintu urimo ntago bikubereye ndagenda ndakizwa ndatura amaze kwatura ndakizwa amaze kwatura gukizwa nyine baransengera ibintu byose biratungana bimaze gutungana hanyuma ariko none nge ngaza gusema kakantu kiko ko ku madini kuko papa ari umukore mama akaba ari umusilamu kandi ngiye papa famille ya papa ntago nyine ntago famille ntago byose nyeze urumva sinzi ukuntu byagenze hanyuma nyine biraza kurangira nisanga mu muryango cyane uwunze cyane n'umuryango wandi wabo wa mama wa Jitafo yego
ari nabo bakristo cyangwa nabo basilamu ari bo basilamu none urumva nababayemo urumva nko nakundaga ibintu bibiri rimwe uyu munsi ngakunda ikirokore ejo ngakunda igisilamu kuko nakuriye nyine mu madini abiri biza kurangira ngiye numvishe nyine bakajya najya mvuga nacikwa navuga nka Yesu nkakubitwa inkoni nyinshi cyane bakananwika ahubwo bakanakira no mwitanura nkashya urumva mani urumva ngiye none mvese mani uyu mugabo mani kuki muvuga mani ibintu byinshi kanga ibintu by'ibihano biterwa n'iki kumbi urabisuka umusilamu n'umurokoreho ni nicira birarura gira gute cira birarura yego numire ucire ndacira yego hanyuma nyine birangira gutyo biza kuba biraba hanyuma ngiye kwisanga mu burokore narahatirije nsa kwisanga mu kirokore ariko noneho mbyinjiramo bitanjira ahantu bita kuri Hermone ara mu gashyekero hari icyumba bitaga Hermone mu mavuta amavuta akugiraho yes njyamo nangira kujya genda gake kuko hari ijambo umukozi w'Imana ryakunda kutubwira nani sana iryo jambo nawe ryagufasha rivuga ngo yewe Mose we ngo kwetura inkweto zawe ngo koko aho uhagaze aho ngaho arahera bishatse kuvuga ngo igihe cyose ugiye kwegera Imana uzabanze wiyeze kugira ngo iby'Imana ushaka kwibwira ibashe kubyumva neza mu gihe ufite hari ibintu byinshi ufite nyine bya hato na hato tuvuge wenda ugendana agakingirizo ufite umugore wenda ukamukinyuma atabizi uyatura ubibwira Imana ubwira ati ngiye wacyahawe ndakuretse twike amapepo yose ashye nurangiza niba uri umwana utumvira ababyeyi bawe nona kubitaza amapepo tangira ubumvire mbese nukuvuga ngo mani nukuvuga ngo ikire cyose ibyo ubundi ibyo hano ku isi byanze ku Mana birashoboka byose ku Mana imigambi yawe sink'iy'abantu imbaraga zawe sink'izabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka ariko ze kuririmba yego dukomeze winjira mu cyumba cy'amasengesho ubwo nyinjiramo gutyo mbijyamo urumva nanjye akora ngenda nkura ngenda natura nyine izo nkweto ngenda nzikwetura biza kurangira ngiyemo neza natangiye ari negligence nabyumva neza nyine kwa kundi negirije ariko uko ngenda ninjiramo gake kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo iby'Imana ngo bijya barambije ngo abarambiye bagize gute bagiye wibuke ngo hari abakobwa batanu ngo bamwe batanu ngo bacanye icyo bita itabaza ubyibuka ibyo bintu Mana ngiye ningutamo inkuru bro ni inkuru za Badiyane na bano zireka nzisubike twege mu by'Imana gusa urumva ngo abakobwa batanu bamwe ngo bari abakobwa batanu rubyumvi bacana icyo bita itabaza itabaza ni iki ni nko gutegereza Imana ni nko gutegereza ukajya ku gicaniro ukajya ku gatutu niba pastor ajya ku gatutu rega nawe wajya ku gatutu yes newe wajya ku gatutu kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo jya ufata umwanya ngo wiherere maze usenge ahantu byakozwe neza ngo Yesu ngo baramufata baragenda baramugambanira bamuteza ibibazo byinshi cyane ibintu byose biragira ariko byarukaro kugira ngo umugambi w'Imana usohore kugira gute ku mwana w'umuntu urumva ibyabaye ntabwo byatunguye Imana cyangwa se ngo bitunguye na Yesu kuko Yesu agiye kumanuka abizi neza kuko ngo bibuke ko mbere yuko Yesu ibyo bintu bijya kuba ngo Imana inkuru yewe ndumva ngiye gututubikana wahiye ariko umukozi w'Imana marabwiriza abakeneye amazi mu amazi umukozi w'Imana reka tuguha amazi haleluya amen ariko iyo umuntu yitwa haleluya ubye nk'umwana ukamwita haleluya yajya nko mu rusengero nyine kwa kundi ukamwuka ajya ngo haleluya ntiyaceka akavuga ngo amen nyine akitaba ngo akarame kandi yurumva nyine yitwa haleluya urumva urimo kubwiriza ukavuga ati haleluya umwana akavuga ati karame kandi akavuga ngo amen haleluya amen okay nuko rero ngubwo twari kuri ya story y'ukuntu winjiye mu cyumba cy'amasengesho nuko fatirwamo yes nyine urumva nabikubwiye mu kwinjiramo rero nge ninjiyemo nsa nkaho ushaka kumenya Yesu ninde ni muntu ki ninde kuki muvuga mu rugo bakantwika kuki mu rugo muvuga bakamfungirana mu cyumba kuki mu rugo muvuga nka muri minsi 3 najya kuki mu rugo muvuga bakamvomesha amajerekani 30 kuki mu rugo muvuga nka kubura cyane Mana we waramuvugaga ibintu bikaba umva bakanyongera imirimo bakamaza atasikana ntazi vuga ati umugabo ntago dushaka kumuva muri urugo ntago tumukeneye ariko ngiye icyo mpamya neza nuko wenda icyo twazaniye abantu ku madini
ndakeka twese dusenga Imana imwe. yego Niba ari umuyehova wumva ko umurokore ari umuntu nyine nawe asenga Imana. Twe nta muntu muri twese nta muntu usenga Bayali, ntawe urimo. Cyuko n'ubura umuntu usenga Bayali uzavuza induru mu kirwa vati cyangwa uvuge mu gifaransa jamais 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 yo ni induru y'Ifaransa. umaze gusobanukirwa Yesu nk'umwami n'umukiza Yego. urakizwa. Ndagiye ibyo bintu natangiye mbyinjiramo gake gake buriya uko ugenda ubijyamo biza kurangira ugiye gute ugenda ubyumva neza byabizane kugira ngo amavuta y'Imana amanukira ahantu. Ariko niba ubyumva neza vuga utamena amena. banze umwe ku mazi. Ayanyurwa impamvu abantu bavuga bagatotobikana. Buriya iyo wageze ku murimo w'Imana urirekura ukavuga Imana neza. Mumvugire ng'Imana Imana mumvugire ng'Imana Imana yo kabyara Imana yo Imana turinze uyu mwaka Imana duhaye abagore Imana duhaye abana Imana duhaye amahiti Imana duhaye ibyo byose baraturaga twese nitwapfa Imana duhi ibyo byose abandi batugira mu kuzimu baduteza gutanga ibitambo ibyo byose shuti nibyaba mumvugire ng'Imana wamvugiye ng'Imana wayivuge wakintu wamvugire ng'Imana. Haleluya. Ariko Imana ni nziza cyane. Umaze kumenya gusobanukirwa Yesu umwami n'umukiza. Yego. Urugendo dukomeza tubwire urugendo. Hanyuma ubwo nyine byatangiye nyine ngenda mbyinjiramo gake. Noneho ngeraho njyamo neza koko nari umuntu ukunda nyine ndakunda gukubita kwa kundi bakubita abadayimoni bose we nibahunge Imana we abadayimoni bose nibahunge Imana we ayiwe ngizongera ikore n'ibindi ayiwe izongera ikore n'ibindi ayiwe turi ku mugongo w'Imana turi ku mugongo w'Imana we turi ku mugongo w'Imana we ayiwe iraje bikenze neza we iyo Mana ihindura ibyanze guhinduka iyo Mana ihindura ibyanze guhinduka yakoze kwa Herode arahinduka iyo Mana ihindura ibyanze guhinduka twakomeje bicana imimereye nabi ihangane nka ku mazi. Haleluya. Amen. Yego. Nuko rero umaze kumenya Yesu umwami mukiza urihana. Yego. Urusobanukirwa Yesu. Urugendo rwawe rwaje gukomeza gute se? Nyine byarakomeje ngenda mbijyamo Imana iza kongera icyizere impano. Yego. Hari umukozi w'Imana twize ko twari twafite amasengesho y'imisi 4. Imana iri nyine iramanuka iriteturura. Iravuga iduha twongera amasengesho y'imisi 3. Hari icyo Imana ashaka kuvugana natwe. Nyuma yaho umukozi w'Imana arambwira ati dore nyine hari byinshi Imana yamanuriye irambwira ati dore nawe ugiye kuba umunyemana uzasengera abarwayi uzirinda ibiganza byawe kwanduzwa n'ikibonetse icyo ari cyo cyose. Yego. Ndabyakira ndasenga baransengera ubwo nyine nangira kuba umunyemana. Biraba nyine kwa kundi umuntu nyine b'impano nyine Imana ikakuzamura cyane biza kurangira muri iyo mpano ngizemo igikundiro. Hari umwana umukobwa nyine turakundana gutyo ariko nyine biraho ngaho bya gikristo. Yego. Dukundana bya gikristo none biza kurangira nyine ubwo nabwo twari twatiguye amasengesho y'imisi 3. None icyo gihe ndabyuka umunsi wa mbere turakora umunsi wa kabiri none umunsi wa kabiri nijoro ngiye naricuye ngiye kubona mbura umukobwa nyine yamobeye nyine imibiri yacu irimo gukoranaho kandi turi mu cyumba cy'amasengesho mwagiye gusenga ndavugana abazimu bashyino ndavugana ndapfuye birarangiye kandi urumva nayo maze kumenyekana mu rusengero mfite impano mvugana none ndapfuye birarangiye. Wari ufite impano yo kuririmba yo ko nifite impano yo kuririmba urumva nafitemo imirimo myinshi cyane ngo mu cyumba cy'amasengesho nari nakora kuba ndi nyine ko nacurangaga ibintu bya senti rimwe na rimwe twaba tutafite umurongo akoresha za ngoma za gakondo nyine tugakoresha bya noza bita noza amapendo ibintu byize byose
byose tugakora umurimo w'Imana nsa nkaho nzwi nanjye aho ngaho ku murimo w'Imana kandi iyo uzwi cyane Satani ni wowe wabashaka cyane. None wa mukobwa yarahindukiye nyine turebanye ndatokesha cyane maze gutokesha ubwo nyine ku bw'amahirwe mbona nta kintu kibaye. Mwari mwenyine cyangwa mwari mu cyumba twembi mu masengesho twembi muri rusange ariko ni kwa n'abandi bantu mwamwicaranye wenda bakuvuga ati wenda Yohana 3:4 handitse ngo uko kamatse ajya bambwiye ngo muri Yohana kangaye akabura kwandikiye nuko nakunda gufata badada nyine mu rusengero nyine nkijijisha ko cyo gutabyumvisha urumva nyine akamba hafi cyane nkambwa hajya ngo ajya kare ngo bigishije kunoza mu rufunguzo by'isengesho nako bavuze gute ngo bigishije ngo kurongorana ngo byobaho na buri wese ngo kandi mu mariri yabo ngo kandi umugabo ngarongora umugabo w'ishuro 7 mu ijoro rimwe. Ndavuganishira ibyo bintu babyigishije arambwa ati byanditse muri Bible. Buri hari ibintu byinshi hari byigishwa byinshi bitajya badashobora kuvugira ku gatuti ariko byakabaye bikoreshwa kuko ibyo ni ijambo ryavuzwe na Nuza na Dawidi biranditse ubyumva ko bitanditse anera amabuye. Yego nuko twikomereze bwa buhamya bwa Gitafu umaze gukizwa nyine umaze none se nyuma yaho waje kubivamo gute? Ese wabivuyemo bigenze bite? Niki cyatumye noneho bivamo ko numva wageze igihe ugafatisha ukaba mu nzu y'Imana ugakora umurimo w'Imana ukaba umunyempano mu rusengero ugakunda ukagiye igikundiro ubundi waje kwisanga bivuyemo gute? Nyine ngewe hari umubebe twakundanaga cyane nyine kwa kundi nyine umubebe mukorana mu buzima ku murimo w'Imana. Aha none wambwiye ko wari umuntu ukorera Imana mu rusengero ku murimo w'Imana gucuranga ingoma uvuza amapendo none waje kwisanga wavuye mu rusengero gute? Nyine uwo mbebi twakoranaga nyine uwo murimo w'Imana we nyine twakomeje nyine kugirana communication cyane dukomeza nyine kugirana communication cyane turakomeza nyine turakomeza urumva twiye twakundana urukundo rwa gikristo biza kurangira bebe nyine akajya rimwe na rimwe ananjirira akaza hudu nyiki none byaje kurangira ngiyewe nyine inkoze nyine bya bindi Imana yanga tuba turasambanya tumaze gusambana nyuma yaho nza kutuza kujya gusenga tuje kujya gusenga turasenga none hari akantu kamwe twaratuye kwa ko nakubwiye ngo dutangira ikiganiro ngo jya kwetura inkweto zawe noneho ndakwetura inkweto nibagirwa gukuramo za sandari nyine ndakweteza zimwe zikoramo izindi nsigara nzambaye niba bakubwiye ngo kuramo sandari kuremo za boto gasigara wambaye sandari kwetura umwe urumva hari ibintu wasigaje mu rusenge turasenga bivuga atari kwa hantu ko twumva hari ibintu za connection tutarimo kuzumva neza hari ukuntu hamagara Imana nyine wajya uguhamagara ukumva wapi kumva n'ubyumva hari ukuntu akumva n'ubyumva baravuga atari kwa hantu mureke hazaba umucyo mwijuru mwihane none twanga kwihana ngiye baravuga se hano ari umuhungu w'umunyempano wasambanye n'umukobwa hano barabivuga wari uhari n'uwo yarahari baravuga ati uwo munyempano ari hano natambuka yihane ntago tumuvuze amazina banze gukuraburiza bagakundaburiza banze kundaburiza ubwo ngubwo njya ngira akantu k'akemosiyo iyo nageze mu bintu by'Imana ubwo nyine banze kundaburiza ubwo ngubwo tunganye neza naza kubangamira abafana bacu ubwo ngubwo banga kundaburiza nyine barakomeza bavuga atari kwa hantu abantu barimo batihanye bihane ndanga nyine ndahatiriza nyine ndinangira mu kwinangira kwanjye byaje kurangira pastor nyine abavuga ati mufunga amaso mwese turayafunga araza aranjyana neza nyangezaho none avuga ati bufungura amaso yanyu ati wa muntu nguyu uzi ibintu byabaye wakoze iki isoni zaranyishe shaka ahantu ho guhongera ndahabura mu nzu y'Imana nanjirekane niba ngo neta njya mu njirekani ndeba kujya munsi y'urugi mbona ntibiri bukunde mbona se ndajya kuba Kristo ndanago bikunda ndeba aho pastor yicaye mbona ntago bikunda mbona aho mwarimu yicaye mbona nabwo biranze ndavuga se bunda bigenza gute biza kurangira vuze noneho rero nyine ndinangira nabwo narakomeje ndinangira biza kurangira ubwo nyine biza kurangira nyine pastor aravuze ati rero umuntu urimo hano nyine niba wanze kwihana ubwo
amateraniro nahagarare. Ikintu cyabayeho pastor yavuze atari ko reka dukore ikintu kimwe cyonyine, reka dushyiremo igihimbano cy'umwuka, hanyuma uyu muntu aba abitekerezaho, hanyuma mu gihane ubwo washizemo twogeje naye na Yesu watuvanyije n'amaraso, ari ubwo yaduhwanyije amaraso, mbese imyambaro yawe irera, kandi ubwiyangira ajya gute irasa nabi, nanga kuyifura. Bazana zawo mu biranga, bazana amazi biranga, bazana abakozi b'Imana biranga, ndinangira barakomeza bashyiraho, bashyira kandi karemba bashizeho kamwe, muntu n'umwana muto uzi gusenga Imana, ntabwo azagira ubwoba, azakizwa no gusenga. Bambwiye ko nzakizwa no gusenga, ndangije nabwo ndakomeza ndinangira. Birangira ngiye ndomboka mba ndasohotse uva mu rusengero kuva ubwo. Oya navuyemo ubwo, ariko ku bw'ejo bundi nashimiye Imana ko muri uyu mwaka yamfashije biko ejo bundi mu mpera zo hagati y'ukwa 8 no kwa 9 gutyo bisatira icyo gihe, ndumva neza aribwo nagiye nkahita nyizwa nako nkabatizwa. Warabatijwe? Yewe narabatijwe mu mazi menshi. Amarangirika n'ahantu bita mu kwangirika nyine, ahantu banze kwangirika nyine bajya murangirika ndangirika finaloma birabaye. Ubu warabatijwe sana. Ubu umwaka utangira icyari mwe? Meze neza rwose ndi cyari mwe. Umeze neza. Yego. Nuko wavuye mu rusengero. Yego. Noneho kiva mu rusengero ubuzima bwo hanze bya. Ubuzima bwanze nyine bwarangumbise cyane, umva navuye mu rusengero mpita nisanga nangiye gutangira gukoresha ibiyobyabwenge, gukoresha ibintu by'amamogi, nanjye kunywa amamogi, ndatangira ndabinywa, biza kurangira aribwo natangiye gufungwa, birangira nyine gufungwa kwaho birarangira, nyabwo nisanga za Madrid nyine ngenda nsa nk'uwizengurukaho, nahoraga nizengurukaho, aricyo rya jambo rigaruka rikakubwa nanjye rikambwira ngo iby'Imana bijya abarambije abarambiwe bahubutse. Iby'Imana byose yakubwiye yagiye kubizosanga warigendeye. Yego. Icyo gihe se ababyeyi byo byari bimeze bite muri icyo gihe ujya mu muhanda, ubwo ugisohoka mu rusengero ukajya mu buzima bwo mu muhanda, cyangwa se no kujya kunywa ibyo biyobyabwenge no muri ubwo buzima bwose, ababyeyi bo mwari mubanye muto? Ngiye n'ubundi ababyeyi banjye bapfuye baratabarutse mbere yuko njya imihanda. Nagiye imihanda kubera your life yuko n'ababyeyi nari mfite. Nabo urumva nabyo byabaye igikomere. Nabyo birakonta kuba byaratumye ninjira muri iyo life ngizo zo kwisanga imihanda, rimwe ne mugasanga twabaye n'ibirara n'iki, ariko nakundi nyine nakundi bibaho. Ariko ikiza nuko wahindutse noneho kugeza isaha ukaba warakishijwe, warakiriye Yesu umwami n'umukiza. Namwakira. Buriya hari inkuru imwe, umugabo umwe bari ngo byari intumwa 12. Murabizi ko Yesu afite intumwa 12. Bicaye bateguye bavuga ati ubu ngubu none muri iyi minsi ya none Herode atumireye nabi, tumize nabi, none biragenda biti, gahunda bimeze biti. Yesu akabwa ati mwebwe mutuze, Imana umugambi w'Imana, Imana irahari kugira gute kudutabara. Umugabo ko ntangiye guseka ibintu bitaraba ngo biza kugera nyine Yesu sinzi ukuntu nyine bari urumva muri iyo plan bari bamo barapanga. Yesu yese ahaguruka aragenda, sinzi akantu yaragiye gukora runaka. None mu kugenda we Yesu akubitana n'umugabo bita Herode. Uzi ibintu byabaye, yahise asubira inyuma y'irukanga. Herode barirukanga. Ubwo ngubwo ageze imbere, ageze muri za ntumwa 12, ati Yesu ati bigenze bite? Ati ntabwo, ati bimeze nabi, ati se byagenze bite? Ati abayuda batumereye nabi. Bishatse kuvuga iki rero? Inkuru zawe rwose. Okay, noneho ndashaka kutubwira neza. Yego. Udusobanurire ubu ngubu kugeza izi saha ntabwo ugikoresha ibiyobyabwenge Jita? Reka Jita. Ibiyobyabwenge yarabiretse? Narakatiye kuko hari indirimbo. Nihe nama mbere yo kuturimbira indirimbo? Nihe nama waho urubyiruko ruri mu bihe nk'ibyo wari urimo mu gihe cyashize cyo gukoresha ibiyobyabwenge? Ingaruka zabyo ni mbese kuko wowe wakoresha ibiyobyabwenge, hari abikoresha kuri izi saha batazi ingaruka zabyo. Inama wagira urubyiruko ruri mu gukoresha ibiyobyabwenge muri iyi minsi kugira ngo babireke
ingaruka zabyo, ikibi cyabyo, ni mbese utubwire n'ikiza cyo kutabikoresha kugira ngo n'ababirimo uyu munsi bagira inyota yo kubireka, batere courage. Ni ukuvuga ngo ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge biri mu moko menshi. Hari ibyo bita za kapsi, hari ibyo bita heroine, hari ibyo bita amamogi, hari ibyo bita ibishinge, hari ibyo bita bibwinga, hari ibintu byinshi cyane bikoreshwa byinshi. Ariko ntago twaje kwigisha ukwenda kuvuga amoko y'ibyo biyobyabwenge, ariko birahari n'ubundi, kuko ntago n'ubundi birahari. Ni ukuvuga ngo igihe hari kubikoresha ese abikoresha bitewe n'impamvu runaka, ariko nubwo ibyo ushaka kubikoresha uvuga ngo wenda ngo nta papa na mama afite, ngo birahita bembera papa na mama, ariko wirengagije ko urabikoresha uyu munsi, ejo n'ejo bundi nibikugiraho ingaruka bakagufunga, urumva ikibazo nawe kigiraho ingaruka n'ubundi. Yes, kandi bishobora kugutera indwara, byagutera igituntu, byagutera kurwara indwara y'agahinda gakabije, depression, indwara yo kumva ko nyine byanze, nyine hari ibintu byinshi bishobora kugiraho ingaruka. Ibiyobyabwenge ntabwo ari byiza, ni ikiyobyabwenge bibaye byiza nyine aho kugira ngo ubijyemo, aho kugira ngo nyine ubwo bwenge buyobore muri ibyo biyobyabwenge, ahubwo bwabera muri Yesu, ukajya kwibera muri Yesu, kuko vuga ngo niba uri muri Yesu ugira neza, gumamo. Yego, ubwo rero n'ibyo bintu wo bikoresha nta cyiza kibirimo, isibyo kuba byazaguteza akaga n'amakuba, cyangwa se bikaba byaguteza kuba nyine byaguteza inzo ndwara za hato na hato, ariko ubaye byiza kurushaho wabireka kubikoresha, ahubwo ukigira gute, ukakoresha Yesu. Nyine ubavuga ngo ni ibiyobyabwenge, ubwo bwenge bwawe bakayobera muri Yesu, byaba ari byiza cyane. Ese Gita, yego, mu gihe wamaze gukoresha ibiyobyabwenge, ni iki kintu wicuza waba warahombye, ushobora kuvuga ati yaba ibi bihe nakoreshaga ibiyobyabwenge muza kuba ntarabikoresheje, ubumba ngeze aha, ubu ngubu hari amahirwe ashobora kuba yaranje. Ese amahirwe ubona wowe ashobora kuba yaragucitse kubera ko wari uri muri icyo gihe cy'ibiyobyabwenge? Nyine urabona hari igihe umuntu aba arimo akumva nyine akumva isi n'ijuru n'ibyawe, nyine ukumva abamarayika bose urabayoboye, ukumva baguriye ati nta kintu bakubwira, n'abanoza n'aba Petero n'aba Yohana, ariko icyo mpamya neza nuko mpamya ko nyine mu gihe uri muri ibyo bihe uba wumva nyine uri mu bihe byiza, ariko nyuma yaho iyo bikugezeho nk'ingaruka nibwo uhita wumva ko ibyo bintu. Nk'ubu urugero icyo nicuza, wenda niba naramaze nk'imyaka 6 nizenguruka muri iyo life, nafunzwe, kandi ikindi cya kabiri agiye bikwangisha na famille, ugasanga rimwe na rimwe umuryango wawe ukujya kure bitewe nuko nyine ntago nyine barakwishisha, ntago bakwiyumvamo cyane, bakumva nyine babumva umuntu ukoresha ibyo biyobyabwenge n'iki rimwe na rimwe ari nk'umuntu nyine udafite mindset. Urumva nyine hari ibintu byinshi, hari amahirwe menshi bigabanya. Yego, aho umaze kubirekera nihe ntango umaze gutera, ubona ari ni iki wamaze kugeraho, cyangwa se nahe mahirwe yahuye naho kuva igihe warekeye ibiyobyabwenge? Nese kuva nabihagare ku Gitafu, hari umuntu utazi Gitafu? Imana ishimwe. Yego, nicyo cyonyine kikwereka ko Imana igira neza, kandi icyo mpamya neza nuko ucyo wakora cyose utizeye Imana, ni ukuri kw'Imana nyine ntago cyaba cyiza. Buriya koko Imana niyo rugira, Imana ishobora byose, nyine Imana niyo mugenga w'ibihe byose. Yego, aha twagiye rero, twakomeje. Gita, yego, watubwiye ko ufite impano yo kuririmba. Ese ni abahe bahanzi uba wumva waba nkabo, cyangwa se nabahe bahanzi nize ndirimbo ukunda ujya wumva wenda zigatuma umugabo umwana w'umuhungu bita Israel Mbonyi? Yego, ni umunyamavuta pe, ibiharimo abigumemo. Indi wenda abandi bajya kunda kumfasha, ira Hope Steam, niba ari uraturirimbira n'indirimbo, niyo ndirimbo y'uwo muhanzi. Yego, uratubwira abahanzi babiri cyangwa groupe ebyiri, uturirimbira n'indirimbo y'uwo muntu hisemo cyangwa iyo groupe. ni ukuvuga ngo Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho. Ni ukuvuga ngo iyo ni Israel Mbonyi, afite n'indi bivuga hari ubuzima iyo lele. Oni Israel Mbonyi. Hari undi mugabo wakunda kumfasha kera bamwitaga Alexis Dusabe. Uwiteka niwe mungeri, ukuri neza n'imbabazi
biza chabi munsi nagize ama emotion bro bizanyoma w'imisi yose nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka imisi yanjye yose nyiriho. abo barabanze ku giti cyabo. Yego. Naho tubwiye mu ministeri cyangwa mu worship team. Mu worship team nkonda ya indi yitwa kwaya. N'abandi muzima cyangwa nakiriho fite ibyiringiro nzamanuka nayo kigo nzabimanukana kigo mbisorezeyo nzabimanukana bisorezeyo. Iyo yitwa gute? Nago izina ryayo yitwa niba nzabimanukana niba nzabisorezayo ariko uko biri kose iyo ndimo ndayakunda cyane. Naho groupe yaririmbye iyo ndirimbo yitwa gute? Yitwa niba ari Hope Team kwaya ni hagati niba ari kwa yitwa Healing Worship Team. Ahubwo ndaza kugwa phone yanjye uze ko nkora flow. Yitwa gute? Yitwa Healing Hope Team. Worship Team. Hope Team. Nago wambaye amakositimu ni Healing Hope Team. Bamwita Chitafu. Baramuzi. Turimo turasoza ikiganiro cyacu. Tugushimira wowe wakoze subscribe nawe utarayikora subscribe turagira ngo ukore subscribe kugira ngo ukurikirane ibindi bikorwa byacu dufite cyangwa se ibikorwa byacu ujye ubibona mu bambere. Ese Jita. Yego. Muri uyu mwaka dutangiye wa 2026. Yego. Gira abantu batanu yifuriza umwaka mushya muhire. Umuntu wa mbere uri ku mwanya wa mbere ndifuriza umuryango wanjye umwaka mushya muhire nkifuriza abafana banjye bose biri ku mwanya wa kabiri. Umwaka mushya muhire ububere mwiza kandi uyu mwaka mugiye gutangira ube mugire projet nziza kandi umuntu wese ufite imishinga izamubere myiza uzasenga Imana izamwumve uzatabaza Imana izamutabare mbese icyo uzakora cyose muri uyu mwaka nyine kizakubera kizima. Ikine hagera rombwe ibintu bitanu abantu batanu wifuriza umwaka mushya muhire. Abandi kuri nomero ya 3 ndifuriza abakomediye bose bo mu gihugu cyo mu Rwanda nabo hanze yo mu Rwanda nabo mu gihugu nabo hanze y'u Rwanda cyane cyane ndatsoza Mr Ben mu Rwanda wanze za Canada iyo ngiyo noneza niwe crush wanjye nawe niwe noza inspiration niwe unyinspira cyane mu bijyanye na comedy cyane buranda kujya nkunda kureba zira movies ziwe cyane ngaseka nkanaturika nibavu nigeze ko mu myaka 15 mu bitaro kubera Mr Ben. Umaze imyaka 15 mu bitaro. Baramvuje indwara baravuze indwara ndwaye finaloma banyeretse irankura Mr Ben yambitanyira mama ahita avuga ati Jita udusinya nkumenyera kabisa. Wamaze imyaka 15 urwaye. Yego. Barabuze indwara. Naho ubonye iriya foto yitukira. Yes. Twakomeje. Yego. Ngo tubwire undi muntu wa nyuma ifuriza undi muntu wa nyuma umwaka mushya. Ngiye ndifuriza abakobwa cyane cyane igitsina gore cyose witwa umugore wese nyine urumva iyo umuntu avuye mu bukobwa abo umugore iyo kiri mu bukobwa kiri umukobwa nyine umukobwa wese mwifurije nyine umwaka mushya muhire. Umumama mbese witwa igitsina gore bura ikimpamvu nkunda igitsina gore n'abantu kubahwa cyane kuko ni bamwe mu bantu bafashe Imana mu kurema kuko bura umugore atabayeho ntago twabaho. Yego umugore atabayeho umugabo niyabaho nibirebire nabindi uzabyongeyeho byinshi cyane. Nangize ngo ugiye gusoreza byibuze wifuriza umwaka mushya umukunzi wawe. Oya ngewe ngubu nta mukunzi mfite kano kanyu ubu bebe nayo mfite twaranganye nyine ibintu nyine yanyeretse bitari byiza yanyereka nyine bitari zakijijwe. Yes yatakijijwe kandi ashaka umukristo. Gushaka umukristo. Yego umukristo watangiye uyikomeze utayivamo. Ndayivamo. Imana ikurinda abakobwa b'ibigoryi. Indinde abakobanye indinde bashumureta bakarashika indinde bari abanoza badirira nabanoza ba Timotheo nago byo mukobwa nabanoza byese bari abakobwa bose nawe bizi nyine batiyumva mu bijyanye n'ubumana. Yego Imana ibakurinde mu izina rya Yesu. Yego ngaho tubwire intego ufite utanyuranye uyu mwaka umunsi turi ku itariki ya mbere umunsi wa mbere ngira ngo nicyo kiganiro cya mbere ukoze muri uyu mwaka. Uko niko kuri nicyo kiganiro cya mbere ukoze ufite ihe ntego muri uyu mwaka. Intego ngiye kuba umusazi. Ugiye kuba umusazi byanyabyo
nta no kuvuga ngo ni ukuvuga ngo kuba umusazi bya nyabyo ni ukuvuga ngo mu kazi ndimo ndakora ndashaka nyine kongera icyo bita vibe none na za vibe nagize ndashaka kuzigira urumva ndashaka nyine kuba icyo nyine akazi ngakora bya nyabyo nkabigira icyo bita akazi you know ikindi cya kabiri ariko kenshi na kenshi umuntu atangaje projet ziwe muri babano bantu tuba dufite abantu benshi batugendaho murabizi ko buri muntu wese w'umustar abafite nago wabura abantu mufitanye za beef ubu umuntu ushaka kubyumva yijo nejo bundi agatanya kubitaka tucyuko kandi ati mufashe ndakubwiye ngo satani ntago uzamfata wowe ndagukarabye ngukarabye nasabone nkarabye mu izina rya Yesu amapepo yose toka satani abo bantu bakugendaho namupfumura amaso satani zinamukore nuko gupfumura amaso uyu mwaka ufite gahunda yo gukora cyane uyu mwaka afite gahunda yo gukora cyane kandi ndashaka kwegereza Imana cyane nyine ndashaka gukora ariko no gusenga cyane yego ndashaka gusenga cyane ngegereza Imana cyane mfite du project nyinshi project kuzitangaje naga ari byiza ko kurumva nakubwiye ko nyine Babylon yangiye yango yitihagurika ikavuga tubwo nyine yati kanze nkwereke nago Babylon nanjye na wamenya project za GTF ndagukarabye ariko icyo mamya neza nuko mamya ko wowe muri wowe muri ukuvuga ngo umuntu wese muri we harimo yego hakabamo na oya yes gerageza ure muri we ko wagomba kubamo yego ntagombe kuba oya ibeho ya nyine ariko yego ibe yego cyane mu buzima bwacu nyine iganze cyane kurusha oya yego turagushimiye rero wemeye kuza kuri channel y'abanyarwanda channel y'abantu bose channel y'abazungu y'abadiaspora channel y'abana b'imihanda channel y'abakristo channel y'abapagani n'umupagana azayireba kizwe arikalakasi gira message ugenera abantu bakiri mu byaha batarakizwa abantu message nyinera abantu hari umujema witwa ngo byukunywa igikoma hari ukuntu agira gute wakagenda akagwahanurira ariko ahanura ruko ari ibintu yanyweye ibyo biba bimukoresha rero atabinyweye nagwa ahanura nukuvuga ngo nawe niba uri muri uwo mwanya ukabo usenga hari ibintu bibagukoresha vuge ngo Imana iraje byose bishyire imbere yawe Imana irambwira ngo irabukora ngo kibwira ko ngo mbanye nawe ngareka igihe kiraje kigere ngo mbishyire imbere yawe senga Imana ko byanyabyo Imana irambwira ngo niba ngo niba ubize ngo niba utabize nurakazu yaze nunabize ngiye kukuruka ubuteye sesemi niba ukizwa niba pagana umuntu nk'uri hagati na hagati message ye imugeraho yuko Imana igiye kumuruka yagwe kandi ari Imana mumbabarire nyamuneka ngewe buriya nifitiye abafana banje nukuvanga abakiriya banje n'abafana nibo company yanjye mfite nukuvanga ntago nshaka gusenya company yanjye ariko riko kuri buriya nibyo nakubwiye ngo ku gatutu nge nagize amahirwe yo kwiga theology urumva ariko ku gatutu hari amagambo pasiteri adashobora kubwiriza kuko ashobora kubwiriza abantu bakadwara imigongo abandi bakajyana mu bitaro na za bombo nabwo bakatana na za serumu urumva kubera ijambo pasiteri yavuze kuko nabwo bavuga Imana irambwiye ngo niba utabize niba ngo nunashyushye ngo ngiye kukuruka ngo uteye sesemi oh my god bahita bavuga ati pasiteri we bagusengere wavangiwe ariko ntago navangiwe uko niko kuri byanditse mu ijambo ry'Imana utabyumva neza muri mu comment abitubwire wakoze cyane we wakurikiranye kino kiganiro turagushimiye kora share kora subscribe duhe comment kandi turagira ngo tumenyeshe wowe wifuza gutera imodoka yawe irangi niba ufite imodoka ishaje turagira ngo dutangire uyu mwaka dufite promotion nimba ufite imodoka yawe ishaje ukeneye kuyiteza irange hamagariza nomero ubona kuri screen yawe utugane dukorera hano Kicukiro turaguterera imodoka yawe irange ikaba nshya nimba imodoka yawe yakoze agista ukeneye ko isubira mu muhanda barakubwiye ko itazasubira mu muhanda imodoka turayifata tukayisubiza ubushyashya tugane hamagariye nomero ubona kuri screen noneho uze tugukorera imodoka yawe yongere isubire mu muhanda ibe sawa nimba ukeneye no kuyikoresha amasuku ubona isa nabi tugane duhamagare kuri iyo nomero ni karibu rero turakwakirana na yombi iwacu tugukorere neza sawa rero GTF Imana iguhe umugisha na Imana iguhe umugisha murakoze cyane all right